Noneho kizano gishingura igiti. Ha, bisa nkaho uyu cyari cyamubonye uko cyakabashe gusingura igiti. Yarakwepa, akwepe bitanga iki? Iki kintu wagikwepa ute koko? Gitera intambwe imwe, ebyiri, eshatu, kiramufa. Bakunzi bagasobanuye, mwongeye kwirirwa. Ndabasaba gukora like and subscribe. Uyu munsi nabazaniye filime nziza nziza cyane nk'uko uri kuyibona, ndetse izina ryayo mwaribonye. Iyi filime ni nziza, ndetse nkaba nayibazaniye nyuma y'uko nagiye mbona yuko abantu b'abascammer baza bakabaha filime bakabaca amafaranga, esike bakabaha ibifilime bibi, bakabaha filime mbese zitameze neza. Niyo mpamvu ndi kugushishikariza gukora like and subscribe, kuko ubu ngubu iyi filime namaze kuyibatamo. Uragenda, icyo urakora, genda muri description. Genda urebe muri description, urabona link ya nyuma. Link ya nyuma, iyo link uhita uyikandaho, urahita ubona iyi filime. Niba ushaka kuyirebera online, urayirebera online. Nimba ushaka kuyidownloadinga, hariho button ya download. Ubu byose namaze kubitunganya. Iyi filime ni filime nziza irimo umusore bita Jack, harimo n'abamonko bakora igishyimbo cya tekinolojiya, igishyimbo batera kigahita kimera direct, kigakura, ngo bashaka kugira ngo bazagere mu ijuru, bagere nyine ku Mana. Icyo gishyimbo kirakura, kikazamuka, kikagera hejuru, kikarenga igicu, kikagera mu kirere, kikaba uruti runini cyane. Hanyuma rukagenda noneho hejuru mu kirere habayo ibyo twakwita nk'amagiant cyangwa se ibintu binini nyine, nk'uko wabona umuntu munini cyane ungana nka Keisiti. Hanyuma ibyo biremwa bikaza ku isi, bigatangira kwica abantu, bikabarya. Ewana, iyi filime irarenze, iyi filime ni iy'umwaka. Icyo ngusaba ni iki? Icyo ngusaba ni ugukanda subscribe, ugakanda like. Ubundi ngiye kujya mbatamo filime za buri munsi, ureke bano bascammer. Filime ni full package, amasaha 2. Ikoze muri description, uyirebe, uyidownloadinge. Ndetse icyo nkusaba wa muntu we, ntiwibagirwe gukora subscribe, kuko aha niho hagiye kujya haca agasobanuye kari full package. Murakoze cyane.